Ibintu Ngewe by'abana izina mwe murabyara mwarangiza mukanasakuza, mushyireho Buri sha, kantu. Mushyireho mbere. Buri kantu mugomba kujya munyita gahungu papa. Njyewe hari ibintu, aya makuru ni agaporomoti, ubwe ntabwo ayazi na mike. Kayjo. Ntabwo azi ko mbizi. Hanyuma Yes. niba bazi ko ubizi se, weho wabikuye? Ntabwo bazi ko mbizi. Njye ntabwo umuntu utavumbirayo, njye mpite mvuga iby'abana babiri, mfite n'amafoto hano, umugore atwite na chat. Ngo agashangwa, ngo aganga, ngo yifitiye isoni kuri live ye sha, ariko murasetsa. Yego, uyu ni umugabo, ntabwo ari ingirwamugabo, uyu ni umugabo. Tandukanye umugabo n'ingirwamugabo n'imbwa. Ariko Miki, reka nkwibariza akantu. Mwarago. Miki. Eh. Ni iki kintu Aga yarushije abandi basore bo muri media hano gituma umuhagararaho ukamuhamiriza ngo ni umugabo? We uri kunkura telefone. Reka ngisobanure. Mbere na mbere sinjajwa, ikindi ntacoma, ntanywa inzoga, ni umugabo nyamwazi ufata inshingano, aroga, ntanuka, azi kwiyogoshesha. Ntabwo amujyana n'irambwa ngo ni regime. Birahagije. Oya, wizana wimentioningamo abandi bantu. Mwatubabaza. Ubwira kuri Uravuze ngo urumogi ruratuma mu musatsi. Bazajya badasanga mu rumogi bazabimba. Njye ntabwo ndi bubemerere yuko muvuga umusore None se- bita kapiteni, njyewe nabiha Aga. kuko kapiteni Miki. ni Ntukuri imbwa mu gihugu. Ngaho nyumvire. Miki. Yo. Ko bivugwa yuko buri kantu acoma akantu kabumwemera nka musaza wawe, kandi ukavuga akantu bacoma rubageramo, nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Oya, buri kantu ni muzima wawe, ntukajya umujyana na bariya bantu badafatika. Ugereranyije, nagira ngo numve. Ariko se mwana, ubundi Aga, ko turi iniga, ubundi wabyaye impanga ryari? Ntiwambwira mwana? Umwana ya mwana asigaye atwibeta. Aga, ko nzi ko utajya gumisha, ariko mwana ushobora kuba usigaye Umuceza ababyara impanga arabihererana, ashaka dusigira ba nyirakarandari. Narakubonye, ntiwambonye. Cya mwana, nanjye ngiye kumenya inshuti zanjye pe. Ariko man, muhumure mwe, nzabwa. Ngo disi Aga yitonda disi. Aba bantu batangiye kuvuga yuko nk'urumogi ndarunywa nyine, iyo ndunyweye se ntabwo mu Rwanda rutangiye bagiye kurwemera tukajya turuhinga iyo ndunyweye? Reka nkubaze, isibye abantu Ntabwo bavuze batekereza kurunywa, ni biravugwa hanze hano, ukabyara wongeze. Arera uwo atabyaye, abo yabyaye yananirwa kubarera, isibye ko abantu baba badatekereza. Bayita uva kuri bayita Ese Miki, ufite umwanya wo gusubiza abantu bari muri ntuzi? Icyo bita polisi irwanira joyiningi. Hari ikibazo? Ye ako mwana, tuvuge. Gusa guys, mureke mbabwire abantu 500 Wabonye ahangaha. ukuntu polisi y'u Rwanda izi Muduteranyirize 1000 1000 1000 1000, tugore ibihumbi by'umwana. Umva guys. Ndetse Miki, uremera kurera Polisi y'u Rwanda. Uremera kurera Katubaze impanga? tuhe shout out polisi y'u Rwanda. Mwabonye ukuntu umwana bafite aba content creator ba dance? Mubabyare, mubahane mbarere. Ntabwo muri gutuma duha shout out polisi y'u Rwanda. Buri kantu ikiri kodi ngewe nifitiye aha ngaha, ndagasha ni mama yake. Kiva mu cyasuma. Wakimpaye. Ariko mwana, abantu baratinyuka bagakubita umuntu Osman, wabanga bareke ibyo bintu man, bagashyira bireke hamwe. bireke bireke. Yime muri ikiganiro cya kabiri. Bareke bari abahungu man, bibereho. Ngewe niyumviye uburyo ngo bajoyininze uwabangahe, ndumirwa. Aka Ubu se se Eric we, Hussein Eric. Ubu se Hussein Traoré kuza mu Oui. bantu bariye nyitawono bimumariye? Eric, mbwiza ukuri, uri umuntu mukuru, umaze igihe kirekire muri showbiz kitari hasi y'imyaka 15. Mbwiza ukuri, ni wowe Urayigabanyije. muntu agaporomoto wandangiza, keretse nambaye amapingu nibwo waba undangije. Bakurangiza gute? Sinyina filime agaporomoto, ntabwo ndi umuhanzi nanjye koko wandangiza, ahubwo mushaka kurangiza uyu nguyu, kandi uyu nguyu ntabwo wamurangiza, ari blessed. Umva nkubwire. Ngo uburyo Ugira Imana. Ari mu biganza bizima. Wateye impanga, none se ubwo bupfuye? Ibintu wabivuze iwawe. Ndi kuri level yanjye Ariko n'abantu agamenya banjye. ari umurinzi mwiza. Wawe. Ndi mu kagoroba k'ababyeyi. Genda umuvugizi wawe, gereka izi ngetura zose nzigukubitira. Eric, ndi mu kagoroba k'ababyeyi, nanjye urumva ko impamvu zigiye kuza. Wi. Uravuze Niba ngo kwitereka bifasha Ako mwana bitwaye ubusa. Nugera sezerano mwana, nanjye uzanshakira umukecuru mwana za Noruveje mwana, ngo aba bakecuru mwana bafite urukundo. Ariko nakubwiye ngo ibintu byo gusaba abakecuru buri kantu. Abiri mwana, ngazajya mu kwa 12. Urwandiko se sinarwandika? Rero Miki. yuko ibintu by'abakecuru mbijyamo. Miki, mbabarira. Banza umbwire ko nzaza gufata imashini ejo Mbabarira. kandi nkazakwishyura none. Mu kwa kabiri uzagenda Ese utanase. urika kumenya muri Eric Tech no kwiteganyiriza wangu, ibyo ntabyo uramenya. Okay, Eric Teke rero ubwo abyemerera, abo bakecuru ntibagenda. Ah, burika umuntu bita Eric Zabaze Teke buri niwe nguni muntu ko adafite muzima, niwe umuziki muntu umeze neza. muzima kuri level yanjye. Ariko agapromoter arambwiye ngo Eric Teke ni muzima cyane. Eric Eric Teke ni Teke muzima Kuki cyane. urindira ko babikubwira ko wowe utabyirebera? Njyewe reka nyine abatabizi bicwa no kutabimenya, njye nzayicisha nkwereke ibintu nikorera. Hehehe. Eric Teke ni muzima w'umunyamahanga. Ubu ngewe koko Ako maze kubona yuko Ariko Asumani afite ikihe kibazo ko numva afite amaganya? Oya, nanjye ngewe nshaka gutera eshatu umwana. Byarakunaniye, wagiye ku Gisenyi uvira yaho, none ngo uravuga. Hari inshuti yanjye yo muri showbiz ngo yumvishe inkuru ivuga kuri aga, iravuga ati: "Yaba ari njyewe mwana," ngo "naragerageje byaranze," ngo none kuvuna muheto ngo yisabaganyije rimwe ngo ni impanga, ati: "Ndababaye cyane," ngo abatabishaka nibo babibona. Chéri, tera inda, tera inda, azane n'abashitsi bo batera inda, dore babuze n'ubarongora. Ngaho re, ako si mwana Miki. Kuri kurekura amabombe. Miki we, Miki Ako na aga. Tuvugana turamwemereye najya gukora Kaga live. Sprite kawe wasomejeho, Miki akaba ameze neza. Turabyemeye, Miki najya gukora live ye. Asema uyu muntu kuri level ntabwo navuga, niko rero muhaye n'abantu b'abasaza bagenzi banjye, ariko ari kubivugiraho. Dore iyo saha ya Iyi saha 10 nta nubwo uzana zigurirwa, wowe uracyambara isaha za Ariko- 10 wa gicucu. Iyo saha yarikoze. Ariko iyo saha irarikora. Nanjye ndimo ndabona ishayiningi ukuntu. N'agakobwa bita ngo Zuzu, ngo niko kare screenshot kuri status yanjye y'iyi saha, nanagushimiye ngo wakoze mugabo mwiza, bajya guhereza Regis uriya mwana ngo asenya ingo nka sa, yaje ari umufana. Asenya ingo. Hari umugabo ngo ungana nka se imbere y'Imana, babanye baratandukana, nimba mbeshya. Bwakotse akotse mwana. Anyibwira natwi akuma nako, reka turebe kubivuga. Aravuze ngo yavuye kuri nyakwigendera. Ariko namwe muri kurekura ibintu bimwe. Umwana witama bikamba. Ibiju mama, ndahirya chéri. Uyu muntu yarangaye umwana kumupangamo ibiryo mu kanwa, ari kuvuga ahangaha kuri live. Umwana ni uwanjye, ntawangiriye ku gise, tera umva tubyare twororoke, genda utere Uzurize. inda urere bashiki be, ujye n'ibinakundana nyina imutere. Ngaho. Yego. Agapromoter ko mbona yenda arakarabye, agapromoter arakarabye, agapromoter aramukarabye, avuga ati: "Sha noneho ndagukarabye mi." Jewe se njyewe twaziranye hano, ndi muri Miki, nidufunga live ndahita mbasi cyamamamura tujye kuryama, ejo dukomeze ubuzima. Noneho rero Miki ntabwo Chéri, tumushaka, turashaka mamamura. Miki twamuhaza. Burika. Yo. Turi inshuti yanjye, ariko bino bintu byitambitsemo twashwana. Mwiriwe, ndi kurya. Hano hari akavandarateri, ndimo ndatandaraza ngo ndebe ko akayaga kangera mu mapombo, ibyo byanyu simbizi. Musoya Miki, Miki, ntabwo uri kunyumva mama? Yo, ndi kukumva. Mba ndi gusa neza, mvuye muri salon we. Bana Nakubonye. Nakubonye, nakubonye, akirarya. Ngo ngaho mba nk'uyu. Wakitonze atagutsinda akadahusa. Umva, ngwino uyintere, ngwino uyintere. Wateranye cyane inda, man, kutagihusa. Man, nanjye nkwiye nkwihera umwiterere. Yewe, ntabwo No, umwana no, yagerageza. No, mwabyara umwana ufite warata nk'iya Muyobo. Wagashinze waruturo. Inshuti yanjye gicanda mwana. Oya, ngo wataye inda hanze, ngo njye narifungishije sha. Soti we. Sawa. Gitanda. Oya, icara cyangwa ukubute. Wese torostoa. Na hivi iki ko nakujya mu maturo nawe iki yakujyana. Umugore wanjye ko ntajya ntaba nshaka ko ajya ku mbuga nkoranyambaga. Jya kuryama, singa ibi biryo, fata ibiryo. Ubw'amahirwe mfite umugore ukora unamamaza, none utangiye kumushyira ku mbuga nkoranyambaga mwana ni. Akazi naho genda sanga tantine. Ushyira ibiryo. Sanga nyine sekira tantine. Genda guhe na bombo, genda guhe bombo unyushyire. Ariko se burika? Yo. None se ubu ngubu bizarangira muri materineti? Ngenda cyangwa umenyeshe yuko ejo mu gitondo nzabyuka nge naka amafaranga y'ubunyano kugira ngo umwana naza byibuze hazaba ari udufaranga two kwita umwana. Aho urumva ko ari sawa ariko. Ako mwana, ako mwana.